Mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Matayo 11:28. Ni amagambo afite ubusobanuro bwimbitse by'umwihariko hagati y'intekerezo n'iyobokamana. Impamvu zitera impfu, indwara no gusigingira tubona muri iki gihe ntabwo zitabwaho na hato. Haba no mu bihugu byateye imbere cyane kandi byagize amahirwe menshi, inyoko muntu igenda isigingira. Indwara zo mu ntekerezo ziganje ahantu hose. 9/10 z'indwara zibabaza abantu zikomoka mu ntekerezo. Byashoboka ko bamwe bafite ingorane mu miryango, zimeze nk'ikimungu kimunga umutima kigabanya imbaraga z'ubuzima. Rimwe na rimwe ipfunwe ritewe n'icyaha rimunga ubuzima kandi rigatuma intekerezo ziburagizwa. Hari isano ya bugufi cyane hagati y'intekerezo n'umubiri. Iyo kimwe gikozweho ikindi kibabarana nacyo. Rimwe na rimwe gutekereza bitera indwara kandi akenshi bigatuma yiyongera. Benshi bakomeza kuba ibimuga mu buzima bwabo bwose kandi bari kugira ubuzima bwiza iyo batekerezaga ko babugira koko. Abandi batekereza ko gukubitwa n'umuyaga by'akanya gato byabatera indwara maze bigahita bibagiraho ingaruka mbi kuko bari basanzwe baziteze. Benshi bicwa n'uburwayi bwaturutse gusa ku mpamvu bihimbiye. Iki intekerezo zikora ku mubiri kimwe n'icy'umubiri ukora ku ntekerezo bigomba gutindwaho cyane. Abantu benshi birenze uko tubyibwira barwaye mu bwenge. Hari indwara y'umutima idakorwaho n'umuti uwo ari wo wose kandi nta muti n'umwe wayikiza. Bene izo ndwara mujye muzisengera kandi muzizanire Yesu Kristo. Urukundo Kristo akwirakwiza mu mpagarike yose ni imbaraga ihembura. Niwe ukiza imitima, ubwonko n'imitsi yumva yacu. Kubw'urwo rukundo imbaraga z'agahebuzo z'impagarike yacu zikangurirwa gukora, kubatura umutima igicumuro n'imibabaro yawo, ibiwuhangayikisha n'amaganya yawo ari byo birimbura imbaraga z'ubuzima. Rutuzanira amahoro n'umutuzo kandi rugatera ibyishimo mu mutima bidashobora kurimburwa n'ikintu icyo ari cyo cyose ku isi. Amagambo y'Umukiza aragira ati: nimunsange ndabaruhura. Ni umuti w'indwara zose, zaba iz'impagarike, iz'ubwenge cyangwa iz'iby'umwuka. Kabone n'ubwo abantu bikururiye imibabaro binyuze mu mafuti yabo, Yesu abagirira impuhwe, ashaka kubafasha, yiteguye gukorera ibikomeye abamwiringira bose. Kristo niwe muti rukumbi w'ibyaha n'imibabaro y'abantu.